Nyambo ibyago biramuziye. Ese Nyambo arakora iki? Natasha araje. Ese Yannick we arabikora iki? Kandi turabizi, twe dukurikirana filimi yacu My Heart, turabizi ko Natasha ari byose. So guys, nongeye kuguha ikaze hano kuri Venke Empire. Niba utarakoze subscribe, nagushishikaza kugira ngo ube wakora subscribe, tugendane mu zindi behind the scenes za filime yacu My Heart. Guys, turabizi ko Natasha yahoze ari byose kuri Yannick, kandi yahoze afite ijambo kuri Yannick, ku buryo Yannick nta n'ikintu yakoraga Natasha ari mande ye. Ese Nyambo we, ko Natasha twaherutse ari kumushaka ngo abe yamugirira nabi, amwice agihumye, ubu ngubu ko Nyambo yamaze kureba Natasha, arakora iki? Ese Natasha yaba agiye gukomeza urugamba rwo yatangiye? Ese filime yacu yaba igiye gufata indi ntera? So guys, murabizi ko Yannick nubwo akundana na Nyambo, turabizi ko Yannick yahoze akundana na Natasha kera. Turabizi ko Yannick bafitanye isezerano ko ari we uzamurongora. Ese Natasha yaba agiye gusubira mu ntambara ye ya kera? So guys, murabizi ko filime yacu My Heart ari filime buri muntu wese areba akabonamo ikintu cy'abashaka kubonamo, ndetse ubutumwa nibwo bwa mbere buba muri filime yacu My Heart. Guys, Nyambo murabona atarigwishije? Ese niba ukunda filime yacu My Heart, urabona Nyambo asigaye hehe? Guys, ndagusaba kugira ngo ube wakora subscribe hano kuri Venke Empire, kugira ngo tujyane mu zindi behind the scenes zose za filime yacu My Heart. Kandi ndagushimira wowe ukoze subscribe, nawe utarayikora ndagushishikaza kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi tugendane mu zindi behind the scenes zose za filime yacu My Heart. Guys, Yannick we ibyago biramuziye, agiye kugira ibyago bya Kasha, noneho hagiye kuzaho Natasha gateranya ndetse na Karimbiramiryango. Ese Natasha, ko tuzi ko imiryango zose ziba zishyigikiye Natasha, ko tuzi ko Suzi ashyigikiye Natasha na mama Natasha akaba ashyigikiye Natasha byatanje, ese murabona Nyambo hari ijambo agiye kongera kugira? Ese murabona filime yacu iri kugana he, My Heart? So guys, ndagusaba kugira ngo ube watanga igitekerezo. Ese Nyambo ugiye kumugira inama yakora iki? Guys, murabizi ko iyi niyo channel yonyine ikugezaho benesensi z'ubwenge, kandi niba nawe ureba Venke Empire ukaba utaranyurwa n'ibikorwa mba ndi gukora umunsi ku munsi, ndabizi ko uzagera ukemera. Guys, ese Natasha we wamugiriye inama kano kanya? Ese Niyori, ko muri kubona agiye guhita ajya mu byago noneho birenze ibyo yari arimo, arakora iki? Kasha avuyeho, noneho haje Natasha, kandi turabizi ko Natasha nawe nta mikino agira. Guys, ndagusaba kugira ngo ube umunyamuryango wuzuye, kugira ngo ujye ubona benesensi zose ndetse n'ibikorwa byose bya filime yacu My Heart. Kandi icya mbere murabizi ni ukubanza wakora subscribe, ubundi tukagendana mu zindi benesensi zose za filime yacu My Heart. Guys, murabizi ko tubakunda cyane, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tubageze ibikorwa byose bya filime yacu My Heart. Ndetse niba uri umunyamuryango wa My Heart, ndetse ukaba uri umunyamuryango wa filime yacu My Heart, ndetse ukaba warakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ukaba uri n'umunyamuryango wa Kiraman Empire, wahisemo neza. Urabizi ko izi nizo channel zonyine zikugezaho utuntu tw'ubwenge. Guys, ndagusaba kugira ngo ntuzabure kuri episode iyo ari yo yose ya filime yacu My Heart, ndetse na behind sense iyo ari yo yose ica kuri hano kuri Venke Empire. Murabizi ko twahiswemo ngo tubagezeho ibikorwa byose bya filime zacu My Heart ndetse n'Ibanga. Guys, murabizi ko tubakunda, kandi niba ushyigikiye ko Natasha akomeza urugamba rwe rwo yatangiye rwo kurwanira umukunzi we, tera comment hasi unyibwirire. Ese murabona Yannick atagiye kujya mu byago birenze? Ese Kasha ibye birakiranuka? Ese Nyambo we muri kubona atagiye kujya mu muriro utazima? Ese Nyambo arongeraho iki? Ese Nyambo we yaba azi Natasha? Nyambo twaherutse ari kubaza ngo yaba afite ari kubaza ngo Yannick yaba afite undi mukunzi ubu babanje gukundana. Turabizi ko Chris atabimubwiye. Ese Nyambo yaba agiye kujya mu byago? Ese Natasha we intambara yaba agiye kuyikomeza? Ese Yannick we yaba agiye gukomeza intambara ibiri? Ese Yannick murabona araza kubishobora? So guys, ndagushimira. Niba uri umukunzi wa Venke Empire, wahisemo neza, kandi niba waranakoze subscribe, uri umuntu w'intwari. Nawe utarayikora, ndagushishikaza kugira ngo ube wakora subscribe, ubundi tugendane mu bikorwa byose. Nagutindiye, twongere dukore ku yindi episode ikurikira ya filimi yacu My Heart.